nkumbuye ikintu cya mbere ndongera nshimire EAP, nshimire boss mukuru wacu. Nanone hari ikintu yavuze ati ni ukugerageza ngo kuzakorera ahantu ngo hatari ivumbi. Ikintu nabwira abafana banjye, nanjye ndi ingagi, nabo ni ingagi. Ivumbi twe tuzarizana mu mufuka, sibyo abafana banjye babibere tayari kuzana mu mifuka yuzuye ivumbi. Azaba ari fuego time nk'ibisanzwe nk'uko basanzwe kuza Gahezu na kuri iki kibazo warumbajije Precizi this time around nanjye nari nkumbuye abantu banjye cyane. Ubushize ntabwo nari ndi muri Iwacu Muzika Festival, ariko right now ni biragoye kubivuga mu magambo, ariko mu bikorwa niho tuzabibonera. Haje Precizi wari ukumbuye abantu be, haje Precizi mukuru kurusha uko yari ari ubushize, ufite playlist nini cyane kurusha uko yari hari ubushize. So ni byinshi byiza, practice tuzigeze kure, ibyiza byinshi cyane tuzabirebera muri show. Thank you. Ni jyewe mushya uje muri show. So kuva aho MTN Iwacu Muzika Festival yatangiriye ntabwo nari ndimo. So ibyo baririmbaga ntabwo harimo indirimbo zanjye. So nizo nzanye kandi nzazisangiza abantu banjye mu buryo bwose bwiza bushoboka nashobora gukora. So biranagoye cyane kuvuga ngo uzanye iki gishya, kuko turimo gukora ama practice, turi gutegura utuntu twose nyine kugira ngo abantu bazishime. Rero sinzi niba unyuzwe n'icyo gisubizo. Nuko mwatubwirira abakunzi b'umuziki nyarwanda bakazitabira ibitaramo, bakaza gushyigikira abahanzi ku bwinshi, kuko turi kubategurira ibintu byiza. Ibindi byo ni fresh, ariko uburyo binjira bose binjira nk'abahigi birukanka bajya mu bafana urumva. So ni ikintu numva cyahinduka, stage zibukwa, ibindi byose kuririmba, kuba bazwi, biki byose abantu babakunda ni fresh, ariko bashyiremo n'akantu ka fan. Icyo ni cya mbere bari kubashinja. Icya kabiri no gushimira abakire bose bizereye mu muziki nyarwanda, MTN, Primus, BPR, Vitaro, tugashimira na EAP. Ibintu nk'ibyo ngibyo rwose biraryoshye, urabona yuko bitanga akazi. Murakoze. Kaze kujyana ibiganiro byacu ku bibuga Global TV, musoza uherereye hose, uri mu majyepfo, mu majyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba, nawe uri mu mujyi wa Kigali. Bazi neza nkurikiye gatanu kuri gatanu, abantu bari mu ntara yacu ya gatandatu diaspora, nabo tubasuze kandi twizera ko mumeze neza. Niba utanameze neza ubwo ihangane biraza kugenda neza. Ngira ngo ahangaha twibereye ni kuri Kigali Delight Hotel, aho tuje muri press conference agiye gutangarizwa yaba abahanzi ndetse n'ibikorwa byose bigiye kuzaranga Iwacu na muzika y'uyu mwaka, igiye kuzenguruka mu ntara zose z'igihugu. Ibyamamare byinshi cyane bitandukanye nk'uko mubona cyabukereye, yaba ari aba social influencer, yaba ku ma TikTok, ku ma Instagram, ndetse n'abandi bahanzi batandukanye n'ibindi byamamare bitandukanye byose. Aha rero niho tugiye kumurikirwa muri rusange abahanzi bose bazagenda bakoreshwa ahangaha muri Kigali, muri Iwacu na muzika y'uyu mwaka. So ntuze kugekora rero yibwa Global TV kugira ngo uze kuza kumenya ibigiye gutangarizwa muri iyi press conference, no kutubwira imigabo n'imigambi yo bafite muri uyu mwaka, itandukaniro ry'imyaka yatambutse ndetse n'uyu mwaka bizaba bitandukaniye hehe, no kutumurikira muri rusange abahanzi tubabaza ibibazo byinshi bitandukanye, yaba abazayitabira ku nshuro ya mbere cyangwa se abasanzwe bayitabira. Ntujya kure, warera ahangaha tuvugana kuri Kigali Delight Hotel niho bigiye kubera. Ibuga Global TV turahakubereye. This festival habaye hari abanyamakuru mbona bari gusetinga, bakwegera hano imbere abakiri inyuma kugira ngo abaterankunga bacu bari inyuma baraza guhita begera imbere kugira ngo baze kubona inzira. Abakiri gusetinga mubaye mwasoje byaba ari byiza kurushaho. Now, igice cyacu cya mbere rero turatangira twakira abafatanyabikorwa bacu baduherekeje muri uru rugendo rugiye kuba ku nshuro yarwo ya gatandatu. Nk'uko muri kubibona, ni urugendo tugendanyemo na MTN, ni urugendo tugendanyemo na Primus muri uyu mwaka, ni urugendo turi kumwe na BPR, ni
urugendo turi kumwe na Vitalo. Uru rugendo rwose rero cyangwa se iri serukiramuco rikaba ritegurwa na East Africa Promoters. Ladies and gentlemen, allow me now to welcome the MTN representative on this panel. Twamukomeye amashyi nyamuneka. Murakoze cyane. Hanyuma twakire Primus iduha vibe. Ni yacu muri uru rugendo, iduha ibyishimo. So, thank you so much Primus for your support. We appreciate you again. Hanyuma ni urugendo kandi nk'uko mubibona turi kumwe na BPR Bank. BPR Bank nabo twabakomera amashyi. For people for better. Iyi ni banki yaziye igihe, ni banki y'Abanyarwanda, ni banki yacu twese, ni nayo mpamvu ari banki y'abahanzi n'ubuhanzi bwose muri rusange. Barakoze cyane. Hanyuma mutwemerere muri uyu mwanya twakire birumvikana EAP n'ubundi tugurira iki gikorwa muri iki kiganiro. Thank you so much. Now, nyuma y'abaduherekeje abadufata kugira ngo ibi byose bishoboke, mwanyemerera tukakira abahanzi bacu muri rusange. Ni impano zidasanzwe, ni impano z'u Rwanda, ni impano z'Abanyarwanda zifite ubushobozi bukomeye, ni nayo mpamvu tugiye kwishimana nazo muri iri serukiramuco kugira ngo ibikorwa byabo, inganzo n'ubushobozi biri mu bana b'u Rwanda bigere hirya no hino mu gihugu. Ubwo bari muri protocol bamfasha kugira ngo twakire n'abahanzi bacu tubone gutangira ikiganiro cyacu. Twongere gushimira cyane abafatanyabikorwa bacu. We thank MTN, thank you so much again Primus, BPR as well, Vitalo ndetse na East Africa Promoters. Mu gihe twakira abahanzi bacu, kamera zanyu zishobora kubafata ariko nizive aho ziri kugira ngo tutaza kongera gufata umwanya wo gusetinga. Ukaba afite lens zihindukira byaba byiza kurushaho batiriwe baterura tripods. Thank you so much. Mu gihe binjira sinzi niba ntacyo bidutwaye kuba twabakomera amashyi kubera ko uyu munsi nibo batumye duteranira aha ngaha muri iki gitondo. Thank you so much again. Mwakoze cyane, barakoze n'abahanzi bacu. Uyu mwanya rero twakurikizaho gahunda yo kwakira umuyobozi mukuru wa East Africa Promoters kugira ngo adufungurire iki kiganiro, anaduhere ikaze abashyitsi bacu ndetse n'abafatanyabikorwa bacu. Niyo tuvuga abashyitsi twumve abahanzi bo bagiye kuduherekeza mu rugendo rwa MTN Wacu Muzika Festival. Thank you. Thank you. Murakoze cyane. Baje kubashimira mwese ko mwaje uko twabatumiye, nafatira umwanya wo gushimira abafatanyabikorwa bacu. I just want to say I want to thank you all the media. We invited them, they came on time, and they want to apologize to start a little bit late. And I want to take this opportunity also to thank our partners, MTN, Primus, and PPR. Also, I want to thank the artists who are here right now. We are about to start our press conference. Before I start, I want our partner to introduce by themselves also. Let me start by MTN. Thank you. Muraho, my name is Somdev Sen. You can call me Som.
I represent MTN Rwanda as the Chief Consumer and Digital Officer. I'm very glad to be here today. Muraho, BTS. So. All right, so this is Fadi. I'm Primus Marketing Manager, and I'm very happy to be here with you today. Also, I'd like to add to what Joseph said. Thank you for the media who's being here with us today. Also, thank you for EAP, the organizers, for making this show possible. And a big thank you, Marakoze, Chani, to all the artists that are joining us in the tour today. Marakoze. Bravo. Nitwa Patricia Garuka. I am the acting head of marketing, corporate affairs, and citizenship from BPR. We are very, very happy to be on board this very, very special event for the first time, and I think the first bank. Mireneza. I'm Jimmy Mugabo, and I'm in charge of sponsorships at BPR. We're happy to be here and to partner with EAP. Thank you. Thank you so much. I think now it's time for the artists too. Reka mbe n'abahanzi bacu kugira ngo babibwire. Murakoze. Amazina yanjye ni Chris Easy, and nishimiye kuba ndi hano, ndashimira abanyamakuru uri hano wese, and thanking so much our sponsors. Thank you so much for believing in Rwandan music. We are here now to disappoint you. Murakoze cyane. Murakoze cyane, nanjye banyita Bushari Bushido. Mbere na mbere ndashimira EAP, ndashimira na MTN, ndashimira n'itangazamakuru. Nanjye ndi tayari, turi kumwe 5-kuri-5. Mwiriwe neza. C'est Marina. Nanjye nagira ngo mbabwire ko I'm ready. Ikindi turi kumwe 5-kuri-5. So thank you all for coming. And special thanks to our thank you so much. I'm so happy to be here. Yo, it's a Shamba Sugarman, Big Man, Mwana Davis T. Media, what's up? Mambo vipi? Yeah, it's a Shamba Sugarman, Big Man. Nishimiye kuba ndi hano ku nshuro ya mbere mu Iwacu Muzika Festival, MTN Iwacu Muzika Festival. Nishimiye kuba ndi hano. Yeah, so I hope ko turi buze kugira ibibazo byiza n'ibisubizo byiza n'ibihe byiza. Thank you. Mwiriwe neza. Nitwa Roskana. Nishimiye cyane kuba ndi hano nk'umuhanzi uzagaragara muri MTN Iwacu Muzika Festival. Nshimira ubuyobozi bwa EAP bwangiriye icyizere ko nshobora kuba part of this. I'm very excited. Mwarakoze cyane kuntekerezaho. Ndashimira media yitabiriye. Ibisigaye no kuzareba uko bizagenda kandi turiteguye kubigenza neza. Mwarakoze cyane. Yego. Ngira ngo uyu mwanya n'ubundi ubuyobozi bwa EAP bwahita buduha ishusho y'uyu mwaka kugira ngo tuze kujya mu mwanya wo kubaza ibibazo ariko dufite amakuru. Ishusho ngari ya MTN Iwacu Muzika uyu mwaka aho izanyura, icyo twiteze ndetse n'imyiteguro kugira ngo tuze kugaruka noneho tujya mu mwanya w'ibibazo ntituze gutinda. Ku ishusho ngari mbanje guhera nk'uko mubibona hari abahanzi babiri tutari kumwe hano, ariyo Kenison
na Kevin Kade tumaze ibyumweru bibiri baratse uburenganzira bwo kutazaboneka kuri uyu munsi. Hari ingendo z'akazi barimo, bari barabitubwiye ko kuva ku wa gatandatu batazaboneka, ariko tumaze igihe tuzi iyo tariki yabo, aho bari nabo nyuma ya press conference baraza kugira icyo batangaza ubwabo. Icyo ni kimwe, ariko mu rugendo tuzagendana. Yeah. And let me say it in English. We are missing two artists right now, Kenny Sol and Kevin Kade. They request for permission not to be available today because they have some other duties, and but they are going to communicate right after this press conference. Okay, ubwo ngarutse ku rugendo dufite, nk'uko mubizi dufite urugendo ruzamara amezi abiri, ruzatangira ku itariki ya 20 z'ukwa gatandatu rukarangira ku itariki ya 1 z'ukwa munani. Ni urugendo ruzajya mu turere, mu ntara zose z'u Rwanda, mu turere 4 nako mu turere 7, aho tuzahera i Huye tukajya i Muhanga, tukajya Karongi, tukajya i Ngoma, tukajya Nyagatare, tukajya i Musanze, tugasoreza Rubavu. Ni urugendo tuzaba turi kumwe n'abahanzi bose uko mubizi. Ni urugendo kuri inshuro hari byinshi bizahinduka mu mitegurire yacu, muzabibona mu bijyanye na stage, urubyiniro dushaka gukora kuri inshuro. Noneho ni urubyiniro rufite standard iri hejuru, nicyo twabateguza cyane, kandi ikindi gishya kizaba kirimo nuko tuzaba dufite abafatanyabikorwa bandi bo mu turere PSF zabo, aho tuzaba turi kumwe nabo bazanye ibikorwa bitandukanye byabo mu kwamamaza bitewe n'ibikorerwa mu karere runaka. Icyo ni kimwe. Hanyuma kuri inshuro nashaka kugira ngo dufatire umwanya wo gutangaza ikindi kintu gishyashya kizaba kiri muri MTN Iwacu Muzika kuri inshuro. Nk'uko mubibona ku bufatanye na Primus, hari urugendo rwabanjirije uruturimo rwamaze imyaka 8 rwa Primus Guma Guma. Urwo rugendo mwararukurikiye, bamwe muri mwe mwari batoya, ariko nabo mwararukurikiranaga icyo gihe. Kuri inshuro rero ku bufatanye na Primus hari ikintu gishya Primus yongeye muri iri serukiramuco. Ikintu gishya yongeyemo nuko yifuje yuko abatsindiye Primus Guma Guma bazitabira MTN Iwacu Muzika. Ibyo bitangaje ku mugaragaro. Ndaza guha umuyobozi wa Primus hano nawe agira icyo abivugaho. Ni ukuvuga ngo muri Bukare hari umuhanzi umwe watuvuyemo, ariko nk'uko mubizi tuzakora mu burere 7, kandi n'abahanzi bari batwaye Primus Guma Guma ari 7. Hari ibyo rero tumaze kubishyira ku murongo, abo bahanzi bazitabira iryo serukiramuco. Ni ukuvuga ngo wenda bize mbona bari kongana ngo Urban Boys, Urban Boys aboneka, na Platini wazahagararira Dream Boys, n'abandi na Bruce Melody, Riderman, Komeje Knowless, bose bazitabira. Ubwo tuzagira n'umwanya wo kwibuka watuvuyemo. Tuzaba atagihari mu bitaramo tuzagenda dukora nk'umuhanzi watwaye Guma Guma. Abo bahanzi rero ni ukuvuga ngo muri buri gitaramo tuzajya tuba dufitemo umutumirwa.
azaba ari umutumirwa, ari umushyitsi waje muri Iwacu Muzika, muri MTN Iwacu Muzika nk'umutumirwa muri buri gitaramo, muri buri event. Azajya aza umutumirwa wacu kudusangiza ku mateka y'urwo rugendo, uko byari bimeze n'ukuntu umuziki w'iki gihe umeze. Urumva rero twafatira umwanya wo gushimira Primus ku bw'icyo gikorwa yatangije n'ubu ngubu igikomeje. Ku bindi nk'uko mubizi, mu ntara harimo kugenda, twebwe dukora event yo ku manywa, murabizi, itangira saa 8 z'isazi kugera saa 1. Ni urugendo twifuza kuzagendana namwe, twifuza kuzagendana namwe mwese n'abahanzi bazaba bahari. Ni urugendo rufite icyo ruzahindura ku muziki wacu. Nk'uko mubibona, uko imyaka ishira hagenda haza n'indi generation mu muziki. Twebwe ntabwo tugifata nk'abano bahanzi nk'uko mubita ngo abahanzi bato. Oya, nta muhanzi umara imyaka 5 akiri mutoya. Ni abahanzi bakuru, ni abahanzi bafite ibikorwa, ni abahanzi bafite ibyo bakoze, bafite n'abakuru babo bafite ibyo bakoze. Ubu navuga ko hari uko imyaka igenda ishira hagenda haza n'abandi bahanzi bavuka, ariko noneho nyuma y'imyaka 5 barashoboye kuba bakora tuwa nk'iyi ngiyi bayikora. Niyo mpamvu twabagira icyizere, ariko Primus yongeramo ubufatanye n'abakuru babo. Bivuga ngo nicyo twababwira wenda mu rugendo tugiye gutangira, kugira ngo nabyo mubimenye, wenda nyuma yo twaza kwakira ibibazo kugira ngo ibibazo bitangire. Ariko mbere yuko ngira icyo mvuga, naha ushinzwe uhagarariye Primus kugira ngo akonfaminge icyo kintu cy'abartiste ba Primus ku maguru. I was saying, buddy, we want to thank Primus, how they support the industry, and how you decide to bring on board the Primus Kumaguma champions. And I would like you to tell them something about that. Thank you. Thank you, Joseph. So, first of all, we're very proud to once again be sponsoring MTN Iwacu Muzika. Every year we've seen this platform grow bigger, attract more Rwandans, and generate greater excitement. And as Joseph was mentioning, this year we wanted to make it even more special and more exciting. So we are very proud to announce that Primus will be bringing Guma Guma champions as special guest performers across the tour. So we'll be having Bruce Melody in Ngoma, Urban Boys in Rubavu, No Less in Muhanga, Riderman in Musanze, Dream Boys in Huye, and Tom Close in Nyagatare. So get ready for bigger performances, bigger excitement, and we can't wait to enjoy this season of Iwacu Muzika 2026 together with you. Thank you. Round of applause, ladies and gentlemen. Ibi bintu si byiza se? Okay. Yeah, and also I want to give it to MTN to say something about the festival. Murakoze, EAP. That's all I know about Kenya, Rwanda, so I'll continue in English. First of all, another edition of MTN Iwacu Muzika. We are so honored and so happy to bring about the new one in 2026. I think for MTN, the last 1 week has been all about music. And if you've been following, not only Iwacu Muzika, we have launched our Nicho Jihe campaign with a song. Okay, Nicho Jihe, I don't know how many of you have heard. Can you guys raise hands, people who have heard the song? Do you like it? So please go, people who have not heard, please go ahead and ensure it's on YouTube. Please see the video. It's about our journey
as MTN with Rwanda, and as well as celebrating Rwanda through music. We also have launched the Collar Tunes Awards, okay, and this is going to be an exciting journey along with Iwachu, okay, wherein we are asking all Rwandans to vote their, their favorite artists, okay, and we've got amazing prizes to be won for the artists in the next 2 months. So all these things, what we've done, whether it's the launch of Nichoji as a campaign, whether it's the Collar Tunes Awards, whether it is Iwachu Musica, MTN believe that in Rwanda music binds everyone. That is why MTN has always been focused on promoting music all the year around. Iwachu Musica is our flagship sponsorship, okay, and we've been doing this for the last few years. We really love to see the excitement that happens across the country when people unite to watch, Iwachu Musica. I mean, this is a platform where not only do we promote our amazing artists, but we also promote people to join hands and appreciate music. Iwachu does not come with an entry fee, okay, for people to watch. It's complete democratization of music. So anybody who's interested to hear that, they are most welcome to just walk into the arena to watch and our favorite artists. This year, I'm hoping that it's going to be even more exciting than the last year, even bigger than the last year. Whatever mistakes we made, I'm sure we'll get corrected this year, okay, and it will become all the more exciting. From MTN standpoint, we do not take this event for granted. Every happy face, every little child. When I go to Iwachu, you see the first row is always booked for the children, okay, and they're the biggest dancers, okay. They are the future of music, they're the future of MTN, they're the future of this country. So it feels amazing to see everybody participating, coming in flocks. We will continue to promote music because music transcends language. I can't speak Kenya Rwanda, but the Rwandan music gets me, okay, which is great. All these artists, even I don't understand what they're talking about, but when they sing, it touches my heart, right? So music transcends time and language. Okay, and that's the most beautiful way to celebrate this country. So we'll continue to support, okay, and take your feedback and get better and better and better. Thank you so much. Muri Colatune bivuga ngo muri urugendo tuzagira Colatune tuzaba turi kumwe nabo, bivuga ngo harimo no gukangurira abanzi gukomeza kubatora kugira ngo ibyo bihembo bya MTN bya Colatune bazabyegukane kuko harimo amafaranga, harimo 12 igihembo gikuru. Bivuga ngo rero harimo kuba kwakangurira abanyarwanda gutora abahanzi babo kugira ngo nayo mahirwe nayo mafaranga tuzabona umuhanzi wacu wazayegukana. Reka mena BPR mu rugendo rwacu tugiye kugendana rwa MTN Iwacu Muzika igihe kibitubwiraho. Good afternoon once again. So my name is Patricia. I am the acting head of marketing, corporate affairs, and citizenship. As I mentioned earlier, we are so excited to be part of this big festival as BPR. It is our first time to be, of course, part of it, but we do know all about it. We've seen what has been happening in the previous years. Why are we taking part? We want to take part in this festival because we want to get closer to our people. BPR Bank has been around for 50 years. Last year we celebrated 50 years in Rwanda, but we haven't really had a chance to move around the country to talk to our customers. We do have a big network. We have 73 branches all over the country. We have many ATMs, around 59. So our bank is accessible in most of the towns that we'll be going to. But for us, it's a chance to connect to our people, to get them to know more about our products. We have very good products, digital products. We have a mobile loan where someone can borrow 1 million very quickly without a hassle.
So we want to push more of these products. We have our, we can find our services on the phone. You just have to dial *150# and then you'll be able to access our services. Patrick Ndayitetse hari igihe umuntu aba yarabajije kenshi akaba ari ngombwa atakibaza ntabwo uyu munsi nje kubaza ahubwo nje gushimira by'umwihariko umukire ntekereza ko ngira ngo guhera 2011 tubona Guma Guma ya mbere imyaka 15 agishyikira umuziki by'umwihariko n'abarigende banyuze muri Guma Guma tugiye kongera kubabona ni byiza cyane ikindi ni akarinapu keza cyane karimo abahanzi navuga bagezweho bakora neza ntekereza ko ngira ngo kuri no nshuro kuvuga ko none hitari fair ngira ngo bigoye urebye Davis ibikorwa bye nawe bishidikanyaho Maestro Precizi Bushara afite na EP nziza cyane mukwiye kujya kureba Marina Debora Loskana ahubwo umuntu wenda Kevin Kade bushize yaradutengushye yagiyemo niyaza uyu munsi na press conference yaradutengushye wenda ibyo byo wabikirininze so ariko icyo mva no kugushimira uruhare hanyuma uyu munsi none Primus kuva 2011 mukorana nirihe banga ryabayeho ryatumye uyu munsi none mugikorana ko abandi batangira n'abafatanya bikorwa bikangiye batandukanye uyu munsi none twabonye mujya na BPR ni ibintu byiza cyane icyo mfa nabagaho ikinini no kugushimira hanyuma wafashiriye banga ritumye uyu munsi none kikubona Primus murakoze cyane wenda mbanje guhera ku cya Kevin Kade ho ntabwo turi gushidikanya ko n'ubushize hajemo ibikorwa yaragiyemo byihutirwa by'igihugu ariko n'ubu ngubu navuga ko biri ku murongo nta kibazo dufitanye nawe nta kibazo afite nuko badahari yari yarabisabye kandi abisaba navuga mu byumweru 2 bishize nta rindi banga ryo gukorana na Primus nuko nkuko bivuze kuva 2011 I think ahubwo ni kuva 2008 tugendana mu rugendo nuko ntabwo turabatenguha mu byo twababwiye mu byo twemeye gukora mu byo bifuza ko dukora mu bufatanye bwacu bwa buri munsi nta kibazo na kimwe kirabamo kugira ngo tube twatandukana ari nabyo twifuza n'abandi bafatanya bikorwa na MTN tumaze kugendana urugendo rw'imyaka 4 tutangiye umwaka wa 4 bivuga ngo nabo twifuza kuba twakomezana nabo n'urundi rugendo na BPR ije muri entertainment tugomba kubereka ko ibyo bifuza kugeraho ibyo batekereza kugeraho ibyo bashaka muri entertainment kuko bazabibona TV One Rwanda ikibazo cyanjye mbere na mbere ndashimira EAP nkanashimira abafatanyabikorwa muri rusange kare hari umuntu twahoze tuganira arambwira ati ariko aya mazi ko hari abantu batama amazi hano kuko biba bimeze bite ntabwo yarashatse kuvuga ahangaha ariko nk'umwaka ushize hari abo twagendanye mu rugendo ruzenguruka nyine turere twaciyemo bamwe bakavuga bati abafatanyabikorwa byaba byiza noneho natwe bagiye batureba noneho rya vumbi twatewe na King James tukareba uburyo turimanura so nakari kanyuzemo hanyuma ikindi nakibazaga EAP twabonye abahanzikazi bagaragara gake cyane umwaka ushize twari dufite Airways uyu munsi harimo Marina ni ikibazo cy'ubuke bw'abahanzikazi cyangwa ni ikibazo cy'ubushobozi bwabo kujya muri ibi bitaramo hanyuma ikindi nsorezaho ni nk'impungenge twagiye tubona ibi bitaramo bizenguruka igihugu usanga nyine akenshi tworohereza ababireba kubibona nyine ku buntu nta wishyuye hanyuma rero nkaba n'undi wese ashobora kwibaza ese nta gihe kizagera noneho ba bantu bakurikira ibitaramo byacu cyangwa se by'abahanzi wenda Davis yajya gutaramira hariya ntibaze bitewe n'uko yagiye kubishyuza kandi bamenyereye kubireba mu buryo bworoshye ngo izo mpungenge mfite niba hari icyo muzitekerezaho mwaza kudusangiza murakoze urakoze ku kibazo warubajije cya mbere bikamanza mvuye ku cy'amazi amazi yo turi kumwe na Vitalo
kuri inshuro ariko urabona ko harimo n'agasembuye bivuga ngo iryo vumbi uzarimanura neza ariko noneho kuri iyi nshuro turi kugeza kutajya mu ivumbi. Ku kindi wari ubajije harimo imbogamizi turimo turabitekereza gukora ibitaramo byishyuza igihe kirageze ahubwo hagiye havukamo imbogamizi zo kuvuga ngo aho tugenda dukorera hanze mu turere dutandukanye hamwe hari amasitade ahandi ntabwo yari ahari ariko ubu ngubu turimo turagerageza kubanza kubona ko twakora ibitaramo byose mu masitade kuko hamwe haba hafunguye harangaye ahandi hazitiye rero ukabura uko hamwe wahakorera kandi abantu ari benshi cyane hamwe se turishyuza ahandi ntitwishyuza ariko ubu kuri gahunda dufite ni uko turi kureba uko twakora mu masitade afunze gusa nk'uko mwabibonye i Muhanga ko twabonye stade i Rubavu bikunda i Musanze bikunda ariko nka Ngoma ntibyakundaga turimo turareba ko twabasha kubona stade Nyagatare ntibyakundaga habaga ari ahantu mu kibuga harangaye rero ibyo byose bikatubera imbogamizi ariko mu gihe imbogamizi zaba zakemutse nta kabuza tuzatangira gukora ibitaramo byo kwishyuza nabyo biri muri gahunda dufite ariko tumaze kureba se ku rwego rw'igihugu hose twabikora bigakunda kuko ntabwo wabikora hamwe ngo ahandi ubireke icyo nacyo cyari gisigaye nk'imbogamizi ariko iri gukemuka kugira ngo byose bijye ku murongo. Ikindi kibazo wari ubajije ku buke bw'abahanzikazi ntabwo ari abahanzikazi gusa nk'uko mubibona kubasha guhitamo abahanzi 7 mu bahanzi bose dufite biragoye dufite abahanzi benshi cyane hari abari hano hari n'abifuje kuba hano hari n'abifuje ko twagendana ariko ntabwo kubera umwanya tuba dufite wo gutegura igitaramo tugira amasaha makeya niba dutangira saa 9 kugera saa 12 saa 1 kuba twategura abahanzi benshi ntabwo byadukundira ariko turi kureba uburyo ese mu myaka iri imbere dushobora kongera n'amasaha dukoreramo ibyo ni ibintu tukiganira n'inzego zitandukanye nabe abahanzi by'umwihariko bo mu Rwanda turabashima iyo ushyize izina rya kuri map abanyarwanda bakakumenya birakomeye kuko ni ibintu twagiye tubona tubamo ariko abanyarwanda barimo barashinza abahanzi nyarwanda kwinjira kuri stage mu buryo bumwe nk'abahigi biruka urumva ariko hakaba hari n'abandi babigerageje bakora stage ku buryo batoya buryo bakora stage iryoshye nka Benoviyu Nazano mu minsi mike nabonye stage ze ni stage utakwibagirwa ebana uko byagenda kose yinjira neza nk'umusazi undi muntu wabigerageje n'umuntu bita Kevin Kade hari stage yakuzaza mu cyogajuru ku buryo ubona yuko ari stage nubwo ibindi byapfa ariko uvuga ati umuntu yinjiye neza abahanzi amafaranga babaha ni makeya ko mwinjira ukuntu gusa mwese cyangwa tubahe Benoviyu imyinjirire ihinduke ibindi byo ni fresh ariko uburyo binjira bose binjira nk'abahigi birukanka bajya mu bafana urumva so nicyo numva cyahinduka stage zibukwa ibindi byose kuririmba kuba bazwi biki byose abantu babakunda ni fresh ariko bashyiremo n'akantu ka fan cyo ni cya mbere bari kubashinja icya kabiri no gushimira abakire bose bizereye mu muziki nyarwanda MTN Primus BPR Vitaro tugashimira na EAP ibintu nk'ibyo ngibyo rwose biraryoshye urabona yuko bitanga akazi murakoze cyane niki mugiye guhindura kuri icyo kintu ikibazo cy'abahanzi uko bazinjira kuri stage ubona icyabo hanyuma mfatiyeho no gusubiza umujene wa Nyagatare na Benova ni ukuvuga ngo ku bahanzi ba performinga bava mu ntara ko n'ubundi muri buri ntara tugiyemo muri buri karere tureba umuhanzi uko yitwara ni ukuvuga ngo ntabwo ari twe tumuhitamo mu karere kuvuga ngo abafite ibikorwa
ahatuye ahakorera ushobora kuba uri gukora umuziki hano muri Kigali uva muri Nyagatare, dukorana n'akarere na media yaho n'abapresenta baho, batubwira umuhanzi uhatuye uhakorera umuziki ari nahaba. Bivuga ngo rero koko niba utuga muri Nyagatare ufite ingoma zikomeye, byanga byakunda bazaduha wowe, kuko ntabwo ari twebwe tumuhitamo. Ariko njye ntushidikanya. So icyo nakwizeza abafana banjye cyangwa na promising abanyarwanda muri rusange, ntibanshidikanyeho, cause kuri stage ibyo nkora bingana nk'ibyo nderivaringa ku bantu banjye cyangwa ku banyarwanda bose muri rusange. Ahubwo uri gushaka ko mvugira amabanga yanjye hano, reka mbike utuntu twanjye nzikorera ariko muzaryoherwa. Iwacu muzika, MTN Iwacu Muzika Festival itandukanye n'igikorwa cyabanje mbere, hari harimo competition, ariko kano kanya twese hamwe tugiye guhuriza hamwe kubaha ibyishimo. You understand? So nifuza ko cyangwa n'icyifuzo cyanjye buri muhanzi wese azashimisha abantu, cause turi muri festival. So ni ibintu dushyize hamwe, so nta muntu umwe ugiye kuridinga, nta babiri nta batatu, so twese hamwe, so turi gupreparing ibintu bigomba gushimisha abanyarwanda n'abakunzi bacu muri rusange. Murakoze. Mugenzi wanjye Davis yari ikintu yavuze yuko mu by'ukuri iyi ntabwo ari competition, ariko nanone ntibibuza kugira ishyaka ryo gukora ibintu byiza. So I really hope yuko buri wese uri hano umuhanzi bari hano biteguye kandi icyo bari guharanira no gutanga the best they can do. So niwe Chris uri hano, nanjye ndi ready gutanga icyo mfite cyose. Ubwo Davis D, Kenny Soul, Kevin Kade, nabona uko nguko ntekereza yuko bameze, Bushari, Roskana. So turi gusenya umugozi umwe, ariko buri wese arifuza gukora ibyiza. So muzabona ibyiza, ariko ntabwo ari competition yo guhangana. Thank you so much. bakunda umuziki niki. Murakoze. Murakoze. Emereye kuri icyo ngicyo cya nyuma, cyane cyane message twifuza kuba twatanga nuko mwatubwirira abakunzi b'umuziki nyarwanda bakazitabira ibitaramo, bakaza gushyigikira abahanzi ku bwinshi, kuko turi kubategurira ibintu byiza.